ubu ni ubutumwa noherereje umuvandimwe ku gihangano cyanjye ntacyo nzabura gishingiye kuri Zaburi ya 23. Nibwira ko ibyo yibaza ari byo buri muntu wese yakwibaza. Mpisemo kububagezaho. Mugire amahoro. Ariko rero wowe, you have the key. Wowe ukubita iyi ntuze mu matwi yawe gusa nta kindi. Nibura nk'inshuro 3 ku munsi. Nk'inshuro 3 ku munsi, mu gitondo ubyutse, nta muntu muranavugana ahubwo ujya ubyuka kare nka saa 11. Ko iyo uri muri fire nk'iyi ngiyi, ibibazo byakubanye byinshi. Buriya iyo umuntu aryamye nijoro, imigambi ye, amadayimoni araza nayo agakora plan yo kugira ngo imigambi yawe yose idacamo. Iyo uryamye, dayimoni niko ibigenza. Ko dayimoni ikora mu mwijima. Mbese ni nk'uko wajya kuryama, urugo rwawe ukarwugarira neza, inka zawe zirimo, noneho wajya kuryama, umujura nijoro akaza kwiba. Ntuze iki kintu cya sekibi nacyo niko gikora. Kireba igihe amadayimoni ye aza mu gicuku wowe uryamye udahari, roho yawe idahari. Kuko iyo umuntu aryamye, roho ye nayo hari igihe itembera, noneho shitani riri nayo ikaboneraho amadayimoni, ikazaga nayo imipango wapanze nayo igapanga indi yo kugira ngo ibyo watekereje bitacamo. Cyane cyane iyo utari umuntu ukorana nayo, iyo utayisenga. Igihe rero uzinduka kare mu cya kare, nuko utajya ukurikira utuntu ngenda nandika. Ubyuka mu gitondo cya kare mu masaha 11. Hundi izuba riba umunsi ubutandukana ijoro riba ritandukana n'umunsi. Inyenyeri za nyuma zigiye kuryama, izuba naryo ritangiye kurasa. Nta abantu nawe ugasenga. Rero icyo gihe uzajya ushyiramo iyi ngiyi. Hanyuma icyo gihe iyo ubikoze nawe gutya, iyo usenze mu gitondo cya kare, nawe Imana nayo iravuga iti nayo yohereza abamarayika bayo nyine, bakaza ya migambi bakongera bakayirepara, kuko sekibi aba yayishwanyaguje. Iyo udakorana nayo, Imana ikohereza abamarayika bo kongera kurepara amaplan yawe, to repair your plans again, to set them, put them on line again. Niko abandi babigenza. Noneho ukazinduka mu gitondo cya kare nawe ugasenga nyine. Kuko burya kubyuka kujya mu bintu udasenze, kuko hari ibintu bibiri. Cyangwa uri umukozi wa shitani, shitani inakupatia nguvu. Uri umukozi w'Imana, Imana nayo inakupatia protection na nguvu zayo. Rero uri guhitamo. Iyo rero umukozi w'Imana, shitani ibintu byawe byose irabisenya. Iyo ugomba kukimenya. Hite nawe ugomba guhora wiyambaza Imana nayo buri kanya kugira ngo nayo iguhore hafi nyine, nk'umuntu uhorana uburinzi. Nk'uko umuntu w'umutegetsi aba afite aba bodyguards be batamujya kure, nawe ugomba gushaka aba bodyguards b'umuntu w'Imana. Ni amasengesho. Niho aba bodyguards baza, bari mu masengesho. Iki kintu ntabwo abantu barakimenya neza. Urumva? Nk'uko bodyguards z'amashitani ni mu butukanyi, ni mu bintu by'ikolasoni, ni mu bintu niko basenga Imana, no gukora ibintu mbese bibi. Buri iyo bakora ibintu bibi baba basenga Imana yabo, amashitani yabo. We rero aka kantu nakoze, njyewe nzi icyo nabikoreye. 3 ku munsi, mu gitondo, hanyuma mu masaa 7, hanyuma nimugoroba, nijoro ugiye kuryama. Ibintu byose wabirangije, wasezeye ku bantu ugiye kujya mu buriri. Shyira mu matwi, si ngombwa kubiririmba wowe. Ni ugushyira mu matwi tukiyumvira.
niyo wabura ibitotsi ushobora kuyishyiramo ijoro ryose nta kindi ikakubikira. Ni hatari, ariko ntabwo ubona ko iyo isi iri muri faya wowe, ntabwo ubibona wowe. Ubona ko umuntu agomba no guhitamo, ndakorera shitani, shitani nakupatia nguvu, ndakorera Imana, Mungu anakupatia protection. Ni bibiri, uno guhitamo. Njye nahisemo since a long time. Oh brother man, Imana ikujya imbere. I'm sorry, I'm back again. Undi mutego rero wasekibi nuko ushaka kubyumva bikakurambira ntubirangize, kandi birabaze yani uvuze nka ndagiwe n'umushumba mwiza uhoraho, ubu bivuze nk'inshuro zigeze kuri 70 buriya, nako ni 70 ubu zivuze, kuko ni 7 gukuba 10. Ese Dawudi we ntazaza buriya ajyaga avuga inshuro nka 70 akemera akicara, cyangwa ba Daniyeli akemera akicara inshuro 70 akazikubita yicaye hamwe. Aba icyo biba bivuga. Nuko rero shitani ikakubwira ngo ni birebire, ariko ntabwo mvuga wowe, ndavuga muri rusange ngo birebire, ngo kandi ngo biragenda bigaruka, ngo muri biki byose ngo birandambi. Niwo mutego ubuherereye. None se kandi iyo igakomeza igahonda umuntu inyundo, umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3, imyaka 10, imyaka 20, imyaka 30, karindwi ugeze umera n'imvi, ikiguhonda ibibazo inyundo mu mutwe ntibikurambe. Si ariko akantu kubaka urukuta igihe cy'iminota 30 gusa, kubaka urukuta kugira ngo itazongera kukwinjirana, ukumva ngo birakurambiye. Aho ngaho ni umutego wa sekibi. Niho kantu kumva nako gahunda, kandi igihe wabishyize muri gahunda, roho yawe nayo irabyumva ko there is a need, ko bikenewe. Niho ibonera nyine ko ni nko kwa kundi ujya kubwira umucamanza nyine ati urubanza rwanjye rumeze gutya na gutya, umucamanza akwirukana, ejo ukongera kugaruka rwose, genda ndashaka ko mu ndenganura, akakwirukana, uko azongera akagaruka, yazagera ngaho. Byanditse muri Bibiliya, umugore wajyaga kuburana yazagera aho ngaho akavuga ati uyu muntu rero arandambiye, reka tumurenganure birangire. Nabyo ni nk'ibyo nyine, urakomeza ukomeza niko Imana ivuga ati uyu muntu aranabyizeye kwanza, harimo icyizere ko bishoboka, harimo icyizere ko aragiwe n'umushumba mwiza koko. Umva aho hantu ni ahantu hakomeye cyane. Uvuga iti uyu muntu utacika intege, afite ikintu bita icyizere. Icyizere rero ndagira ngo na Yesu nicyo yakoreshaga iyo yakizaga abantu, rero avuga ati wowe niba wizeye, if you have faith, uburwayi bwawe burakira. Kuko icyo gihe rero iyo bivuze bwa mbere ukongera ukabisamo bwa kabiri, ukongera ukabisamo bwa gatatu, ukabasha icyizere ubugaragaza ko yes, I have a confidence in that, I have a faith that it will be done. Ndagiwe n'umushumba mwiza. Icyo gihe ukemera rero akaba ari nawe ukuragira ko. Igihe ubivuga uti ndagiwe n'umushumba mwiza, ugutangira no kumubona nyine. Buhoro ugera aho ngaho ukabona, ukumva ufite ama confidence bene yandi atabaho nyine. Icyo gihe rero nibwo iyo ufite ayo ma confidence, nibwo ibyo ukora bigenda neza. Uko ugenda uvuga ndagiwe n'umushumba mwiza uhoraho, niko noneho n'amadayimoni nayo avuga ati uyu muntu aragiwe n'umushumba mwiza mu izina rya Yesu Kristo. Kandi burya iyo uvuze Yesu Kristo, izina bita Yesu Kristo, shitani ritinya kubi. Shitani mbese ni nk'amazi n'umuriro. Yesu Kristo, kuko Yesu Kristo yaje gukubita shitani buriya. Yaje burya urupfu rwa Yesu Kristo rwari ukugira ngo, kuko shitani yaraje ikoresha urupfu kugira ngo yigarurire abantu. Yesu Kristo yaje nayo kuyambura n'urwo rufunguzo rw'urupfu narwo naho hose n'ahanjye, haba muri ubu buzima, haba no mu bundi buzima, hose n'ahanjye ngiye Yesu Kristo.
Shitani itinya Yesu Kristo. Uko ruvuga ngo ndagiwe n'umushumba mwiza, cyangwa hari uvuga ngo ibyanjye byose ndabigutuye. Nta yindi gift ufite waha Imana. None se urajya kwiha miliyoni, urajya kwiha inkase, urayiheke? Wihaye ibyawe byose. Ndimo kuvuga ubuzima bwanjye, niwo mutungo wanjye ndabuguhaye. Byose bibuko ushaka, ntibibuko nshaka cyangwa uko umwanzi ashaka. Uko umwanzi ashaka uba wirukanye nde, uba wirukanye Sekibi nyine. Ntibibuko Sekibi abishaka n'abagaragu. Ntibibe ko ngewe nshaka, kuko ngewe nshobora gushaka ibintu bidafite akamaro. Nshobora gushaka ibintu bizanyica, nshobora gushaka uzi ko ushaka gushaka ikintu kizakwica, nk'ubukira urwana ushaka ivatiri wayibona ukayicaramo ikagukubita hasi. Turi gushaka umugore w'ibibuno byiza wamubona bakaguterereza abagabo be, ahubwo noneho bakakumerera nabi cyane, n'amenyo bakayamaramo. Cyaba ndimo ndagutera igipindi brother man. Uko nshaka oya, uko abanzi bashaka oya, ahubwo uko ushaka wowe Imana, uko ushaka ariko biba. Icyo gihe rero uba wiyambuyeho bene twa kwibeshya, kuko umuntu aribeshya. Uba ubyiyambuye, uba wiyambuye all responsibilities y'ibyo ushobora gukora ku isi blindly. Ubu bishyize byose mu maboko y'Imana, n'Imana niyo ni nk'uko wowe waba icyo gihe noneho ngiye kukwita boss. Ni nk'uko waba uri boss ukicara mu modoka yawe muri limuzine z'amavatiri y'ababoss akomeye cyane, inyuma ukaba ufite umubodyguard yawe, umubodyguard yawe akaba ari nawe driver, ukabura mwizeye, afite yarize, afite amafunzo bene ariya Mystique, afite ingufu, azi gutwara imodoka, ndetse ari nawe ufite n'ibintu by'ama credit cards by'amafaranga n'ibiki byose. Mbese uvuga uti ngewe I have somebody to do all that, ngewe I'm free, I'm the boss. Icyo gihe iyo bavuze ngo niho gushaka kw'Imana, wayibyizeye, Imana nayo ikora uko ushoboye nyine, ku buryo utazaba disappointed, kuko nayo ntabwo ishaka kwisuzuguza mu maso y'umuntu nkatwe. Aho ukabona ko ugomba kukumva, Mana ndimo ndakubwira kandi ukagira ngo ni blague. Ntabwo ari umukino. Isi iri muri fire. We need to be strong. Kandi ingufu dukeneye, turimo turarwana na Shitani, na system, na Babylon. Ingufu dukeneye ntabwo ari ingufu zo kujegajega Mana. Gusenga. Bless up brother man. Ire. Mana nyiringabo, Mana nyiringoma, Mana ya Yakobo, Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaki, ngutuye ibyanjye byose, ntibibuko nshaka, ntibibuko umwanzi ashaka, ahubwo bibugushaka kwawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.